Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo inkingi, turabasuje kuri uyu mugoroba. Nk'uko rero duhora tubivuga, radiyo inkingi nawe inigana ijambo, duha ijambo umuntu wese ubidusabye kandi ushaka kugira icyo yungura abandi. Kuri uyu mugoroba rero turi kumwe na Habimana Bonaventure. Mbibutse ko Habimana Bonaventure ari perezida w'ishyaka Habimana, uranyumva? PPR Imena. Habimana Bonaventure ategeka ishyaka ryitwa PPR Imena. Habimana, no kurivuga urumva ko ryari rinaniye, se wakwibwira abatwumva ukatubwira muri make iryo shyaka rya PPR Imena? Murakoze bwana Gaspari kumpa ijambo kuri radiyo inkingi. Nk'uko mwabivuze, ndi Habimana Bonaventure, nkaba ndi ari nje ukuriye ishyaka PPR Imena, ishyaka ry'imbaga nyarwanda. Iryo shyaka rikaba rigiye kumara imyaka 3 rivutse hano mu Bubiligi, ariko rikaba rifite inshingano zo kujya gukorera mu Rwanda, ntabwo ari ishyaka ryo gukorera mu buhungiro. Ubwo rero tukaba dufite komite irimo abantu bageze kuri 22. Ubwo hari perezida, muri iki gihe ni njyewe perezida, tukagira aba vice perezida, umwe witwa Rubingisa Protogene wa mu Bubiligi, undi witwa Bahati Felix ubiya i Buganda. Tukagira aba secrétaire général 2, umwe yitwa Celestin aba Verivier, undi yitwa bavuga babo Jean Marie aba i Kampala. Tukagira umuntu ushinzwe communication witwa Hasani, n'abandi dufite abantu 22 muri komite. Bari donko abantu bari mu Bubiligi, mu Bufaransa, muri Cameroon, muri Zambia, i Buganda no mu Rwanda no muri Canada. Urakoze Habimana kutubwira mu magambo make ikishyaka ryawe rigamije. None se reka ngufatira aho mvugiye, ingamba zo kujya mu Rwanda wazitubwira zimeze zite? Muzagenda gihe ki, cyangwa mufiteyo ibiro? Mbese bimeze bite ingamba zanyu zo mu Rwanda uvuze? Ingamba zacu mu Rwanda zirakomeje, kubera ko uyu mwaka inshingano twarihaye ni imwe yo kugira ngo tugeze ishyaka mu Rwanda. Ariko nk'uko mubizi, kugira ngo ishyaka rigere mu Rwanda, kubivuga mu magambo biroroshe, ariko iyo bishyize muri pratique usanga bizanye izindi umuntu agomba kwitegura bihagije, kubera ko hari ugomba biro yo gukoreramo. Ubugomba no kugira ngo umuntu ugiye yavuye hanze agira hatura, agire moyen de déplacement, agire communication. Ibintu byose ni ibintu du point de vue ya finance ugomba kureba neza kugira ngo ntuzahagere we waseberayo. Ibyo rero kugeza n'ubu umugambi uracyahari, turacyavuga yuko dushobora kugenda atumuma, kubera ko ibyangombwa bimwe bizugira ngo tugende twatangiye kubibona, ku buryo turacyari kuyorganiza, kubera ko twebwe inshingano zacu tugomba gukorera mu Rwanda nta handi. Yaba ariyo mpamvu se mwaka ushize wari wagiyeyo n'iryo tahuka wari wagiye gutegura? Umwaka ushize nagiyeyo, n'uyu mwaka nagiyeyo. Nuko bitabaye officiel, ariko nagiyeyo. Ni byose ni muri cadre kugira ngo umuntu, kubera ko burya amashaka ya opposition yose yagombye kumenya yuko agomba gukorera mu Rwanda, kubera ko abantu turengera ababaye benshi bari mu Rwanda, uretse bari mu mashamba ya Kongo n'ahandi. Abanyarwanda bose bafite icyo badutezeho bari mu Rwanda benshi. Urakoze. None se uyu mwaka wagiyeyo, ubushize wagiyeyo, uraza utubwira uko wabonye byifashe. Uyu mwaka wagiyeyo igihe ki, wasanze bimeze bite? Uyu mwaka nagiyeyo, ariko ntabwo twabigize officiel, ariko nagiyeyo daro cadre kugira ngo nkomeze ndebe ibyangombwa bigomba, abantu bagomba kwiyandikisha, les conditions zose, ndebe kuko burya abantu muravugana kuri telefone, ariko ibyiza niyo mwibonaniye ukumva koko niba muri kumwe
niba nk'inshingano yacu twihaye y'ubworoherane iyo muvuganye muri kumwe niho wumva yuko abantu koko. Kandi ikindi kintu abantu barambwiye bati ikintu tutabemerera mwebwe muba hanze nuko mutubwira ibintu mwarangiza mukigendera mugatuma twiyangaja, twamara kwiyangaje mu mukifatira indege mukisubirira i Buraya, muzaze hano tubane kugira ngo urugamba tururwane turi hamwe. Urakoze Habimana. None se ejo bundi ugiyeyo, wenda wagiyeyo muri imyiteguro yo gukora referendum? Oya, ntabwo muri referendum, kubera ko iyi referendum ubundi ni umugambi wa leta y'u Rwanda. Kandi ndavuga muri aya mezi, ndashaka kubaza igihe wagiriyeyo n'igihe ki? Igihe nagiyeyo hashize amezi 2. Ntabwo ari mu bintu bya referendum, kubera ko iyi referendum ni umugambi, ni porogaramu ya leta iriho mu Rwanda. Nta shaka nimwe rirasosiye muri referendum uretse nyine leta y'u Rwanda niyo yabiteguye kugeza ubu ni ibirimo yonyine, nta kundi. Nayo turayigeraho, kubera ko ndumva ni waragiyeyo hashize amezi 2, ndumva imigambi imwe yari hari. Ubwo atubwira ko wabibonye aho ngaho. None si ikibazo mfite nuko abantu bose bagiye mu Rwanda barabafunze. Ntaganda yaravuze ati mfite ishyaka ritavuga nako byahaye kuri Pastor Bizimungu nta kiruta inka, bigera kuri Ntaganda, bigera kuri Ingabire, nabari abakarwa rw'isereka, ndetse wavuga burya ko babishe kubera ibyo nabamushahidi n'ibiki byose bari. Wowe iyo uvuga ngo ishyaka ryanyu rigiye mu Rwanda, ntabwo bufite cyangwa ufite za garanti zerekana ko uzakorera mu Rwanda nta nkomyi? Ubundi ubwoba ni ngombwa, ariko iyo wiyemeje kuvuga ngo ngiye kuja imbere y'abantu, ugomba gutekereza ko uzabaje imbere mu gihe cy'amahoro gusa. Kubera ko iyo umuntu wiyemeje gukora opposition atangiye kuja imbere y'abayoboke akabwira ngo afite ubwoba, ndumva baca abarimo guca abandi benshi intege. Buryo umuntu yiyemeje opposition cyangwa revolution agomba ibintu by'ubwoba kubishira hasi akagenda. Si ukuvuga abantu bakunda kuvuga ngo umuntu ngo azapfa, ariko niyo utakora opposition cyangwa ngo ufate riske uzanapfa, uzanapfa. Kandi burya ahantu hari riske haba hari danger, haba hari na opportunité. Rero icyo kintu umuntu aravuga ati tukamenya icyo dushaka. Ntabwo iyo FPR yegumya kwicara bwana ngo ifite ubwoba ntitere mu Rwanda cyangwa gukora ibyo byose, ntabwo ngo biri ku butegetsi ubu ntabwo bwari gushoboka. Natwe rero abanya opposition y'abanyarwanda bagomba kwikuramo imvugo yo kuvuga ngo bafite ubwoba, ngo bakana ko ibyababayeho, ngo none ntabwo bazakora ngo batazamera nkabo. Iyo rangaje twebwe ntabwo tuyemera muri PPR imena. Ubwo ni ikibazo cyera nigeze kubaza Padiri Nahimana avuga ati tuzajya mu Rwanda mu kwezi kwa mbere, uretse ko ntaherutse kumwumva. Mwebwe se hari itariki mwumva nibura mugenekereza? Wambwiye ko hari ibyangombwa bigomba kumanza kubonwa, hari itariki mugenekereza yo kuzajya mu Rwanda? Twebwe niyo mpamvu twirinze gushiraho itariki, kubera ko ntabwo refactory zose tuba tuzi ariko tuzikontorora. Nk'ubwo tuvuga tuti dutegereje abantu bagomba kudufasha, abantu bagomba kudutwerera kugira gute, ntabwo tudukondisiona ngo muzaduhe imfashanyo ku itariki n'iyi ntarengwa. Tugomba gutegereza burya ibintu utarikorera byose, ugomba gutegereza naho gusha itariki ntarengwa. Ibyo bintu twe ntabwo twabyemeye, kubera ko ntabwo dukontorora ntuza factory zose. Ntuza ubushize ugiye mu Rwanda waraje narakumvise rwose, wavuze ko mu Rwanda abantu bafite ubwoba. Subu noneho wagiye usanga hari cyahindutse ukurikije ibyo warabonye ubushize? Arega abanyarwanda iyo ubonye nabo hanze bafite ubwoba uzuribaza, kandi ubwoba bafite babatinya abantu babatinya leta y'u Rwanda. Uzuribaza rero abo mu gihugu hagati kuntu bameze. Kugeza n'ubu ngubu mu Rwanda ntabwo umuntu afite nta liberté d'expression mu Rwanda ihari kugeza n'amagingo aya. Donc n'ubu ngubu ibintu byose umuntu ntabwo umuntu avuga ngo yisanzure, ntabwo isanzure bahari bwo kuvuga. Donc nabwo usanga abantu bamwe bishisha abandi
ku buryo ni ibintu abantu barahamutse, ntabwo umuntu azana discussion politique ngo n'umwayivugana, kubera ko n'abayobozi ubwabo bari mu Rwanda iyo uhuye nabo batinya kwinjira muri discussion za politique, kubera ko ntabwo bazi ukuntu biramugendekera nawe. Ubwo burahari kugeza n'ubu buracyahari rwose. None se niba umuntu atashobora kuvuga mu Rwanda, ukaba ishyaka ryawe nabo mfatanyije mushaka kujya mu Rwanda gukora politike ko ari ukuvuga, ko ari guhamagara abaturage ukababwira inshingano zawe, ukababwira porogaramu yawe, urumva se muri izo nagiye kuvuga mu gifaransa ngo muri izo condition, urumva bimeze bityo byatuma umuntu avuga ati kanje mu Rwanda kama mbaya? Ega n'ubundi politike inshingano zayo umuntu agomba kugerageza gukora ibyananiye abandi. Dore ukavuga uti njyewe ubu ikintu cy'ubwoba, kubera ko arega gupfa n'intuza ntabwo uzi niba urapfa cyangwa utarapfa, ntabwo ubizi. Ubwoba ikintu bwongeraho ni ugutuma udakora icyo wagamije gukora. Iyo uvuze uti ubwoba ngiye kubusuripasa, icyo gihe hari n'ikindi kintu ushobora kugira ubwoba kubera aho bukurimo gusa nta n'ikibiguteye, cyangwa uvuga uti hamera nka kanaka. Deje dutangiye kuvuga ngo tutamera ngo nka Ingabire, ngo tutamera nka Mushayidi, ça c'est déjà ni ikibazo umuntu deja aba yishizemo, kugira ngo uzagira icyo ukora avec izo ntuzuri gutekereza biragoye cyane. Wowe rero ubwo wabusezeyeho waravuze uti nzajya gukora politiki mu Rwanda. Twe twarabyemeje rwose, twaravuze tuti niba twemeye gushiraho ishyaka mu gihe nk'iki ngiki, aho kugira ngo twirwe turi kubwira abantu ngo dufite ubwoba, twashobora tukabyihora natwe tukaba abayoboke bandi mashaka. Naho niba twariyemeje gushiraho ishyaka, tugomba kwerekana bari twemeje gukora politike, kandi risque zo gukora politike yo mu Rwanda turazizi zirahari. Me tukavuga tuti nta lutte n'imwe, nta revolution n'imwe itagira des sacrifices. Si c'est possible, niba nari ngombwa tuzisacrifice. Se Habimaka nishyire mu mwanya w'umuturage wo mu Rwanda, akubajije akubwira ati utuzane iki gishya kizadukura muri ibintu turimo, wamubwira ngo iki mu magambo make nka 3 cyangwa 4? Ikintu mbazaniye gishya ntaho nakizanira abaturage gusa, nzakizanira abaturage b'u Rwanda, tukizanire leta y'u Rwanda, tukizanire abantu bitwa ngo bari muri opposition, tukizanire abanyarwanda bose ikintu cyitwa ubworoherane. Kubera ko burya abanyarwanda kuva u Rwanda rwabaho kugeza no y'amagingo, abanyarwanda babuze ubworoherane. Umuntu yumva yaba muri opposition yaba muri leta, buno yumva yuko umuntu udakoze nk'ibye ari umwanzi we. Icyo kintu tugomba twiyemeje ko tugomba kuzagikura, kugerageza kugikura mu banyarwanda, bakamenya ko ubworoherane bugomba kuba isaso y'ibintu byose kugira ngo ibintu bigende neza. Nta bworoherane ntabwo bishoboka. Se nk'uburiya iyo ugeze mu Rwanda, ntekereza ko uvugana n'abategetsi, watubwira niba atari banga ari ubushize ari n'ubu ngubu, niba hari umutegetsi mwabonanye wenda mukaganira kuri politiki. Ubundi mu Rwanda twabonanye n'abatetsi cyangwa abayobozi benshi, ariko nkuko nabikubwiye, bakubwira yuko ibintu byose babikora kandi ko bigenda neza. Wowe ukabwira uti ibintu bigenda, ariko burya umuntu wese ufite ubuyobozi mu Rwanda benshi atinya gutanga son avis. Wenda bari kugira ngo bitazamubarwaho cyangwa bakamubaza kwisobanura, ariko usanga intero yabo n'inyikirizo n'imwe, bavuga ibintu bimwe, ntabwo ushobora kumujana muri detail cyangwa ngo umubaze son avis ngo yexp, ntabwo bishoboka. Abo nabo rero wabafata ingamba zo kuzabatinyura. Abo tugomba bose kuzagira, parce que buryo usanga akenshi ari n'abantu, nuko nyine iyo umuntu ari ubundi umuntu yari responsible y'ibintu byose n'ibintu byose bibarwaho. Mu Rwanda urabona mu Rwanda hari abayobozi b'inzego zose, kuva ku mudugudu kuzamura kugera kuri buri muntu wese afite inshingano agomba gukora. Ariko hari abantu bose bakora icyo bita ntuza
mu gifaransa burya ni muri leta zose hari abantu babuza ibintu buri gihe wenda barizo nshingano afite nayo ugasanga nanone iyo umuntu adashobora afite inshingano agategereza yuko bamuha amabwiriza cyangwa agashiramo excedo zero ugasanga ashaka kumva yuko ibintu byose agomba gukandamiza abantu abyikoreye cyangwa yabitegetswe ibyo byose agomba kumenya yuko umunsi nugera uwo ari wese ukora ibintu azabibazwa ku giti cye. ntuze se urabona mu Rwanda ubu ngubu baravuga bati nibatora ririya tegeko nshinga muri referendum ejo bundi kandi bazayitora ko Kagame ashobora gutegeka kugira mu 2035 none se ni porogaramu yanyu kuko mugiye guharanira ubutegetsi muratekereza kuzayiharanira nyuma y'ibihumbi 2035 hagati aho muzakora iki muzabigenza mute? Urabona twebwe PPR mena twabaye mu mashaka ya mbere yamaganiye yuko tudashaka yuko itegeko nshinga rihinduka. Ni ibintu twarabyanditse turabyamagana mu umwaka ushize utari ngo umwaka ushize. Bo urabona mu Rwanda banze gukora nk'ibindi bihugu nko muri Burkina Faso cyangwa mu Burundi kuvuga ngo manda ya gatatu point baravuga bati reka dukore andi amayeri yo kuvuga bati reka tuvuge ko ari abaturage babisabye. Noneho ikibazo kirimo nibajije nta gihe gishize bavuze yuko hari abaturage bageze ku miliyoni 3,900 hafi 4 basabye yuko iteko nshinga rihinduka. None umuntu akibaza ati ubundi muri 2010 abantu batora mu Rwanda bemerewe gutora bari bageze kuri miliyoni 5 n'igice, wenda buno tuvuge ko ari miliyoni 6 n'igice mentona. Niba muri miliyoni 6 miliyoni 4 z'abaturage zaratse yuko zigasaba yuko iteko nshinga rihinduka, dogo ni ukuvuga umuntu abantu 4 kuri 6. Ibi bintu wabirengaho ugafata amafaranga atari make y'igihugu ukaja gushiraho kamarampaka kubera iki kandi abaturage bakora kamarampaka miliyoni 4 deja 4 zaremeye yuko iyo teko nshinga rihinduka. Ni ikibazo mugomba kwibazaho. Kubera ko miliyoni 4 zarabyemeye kuri 6 none bagiye kongeraho na kamarampaka. Ese batekereza ko abantu banditse bazaca inyuma bagatora ngo no? Ese batekereza yuko hari abandi bantu basigaye kuri miliyoni 2 zisigaye baziyongeraho no kugira ngo iteko nshinga ritorwe impinduka yaryitorwe 100%? Ndose no kubitekerezaho. Muzi yuko u Rwanda rukeneye amafaranga, abaturage barakennye, ariko bafasha amafaranga bayashoye mu matora. Uko mbizi nta n'igihugu na kimwe basabye imfashanyo igihugu ngo u Rwanda rwabyishobore kuorganiza amatora rwonyine nta mfashanyo hanze. Urukumva ko ni ibintu murabona igihe babivugiye nta n'ibyumwe bibishize ngo badesize ngo ntuzigomba kuba. Twanibaje muri PPR niba iyo gahunda ya kamarampaka leta itarayishizemo muri gahunda mbere yuko na Sena cyangwa abadepite biprononze. Voilà. Ejo bundi se ko wagiyeyo umbwe kuvuye hashize amezi 2 bari batangiye izo ngamba zo gutangira kujyana y'amabahasha ngo bagiye kwerekana ko abantu babyemeye bimwe bagendaga bya bipapuro bagendaga basinyisha abantu. Warabibonye ibyo ngibyo wari uriyo cyangwa wasanze byararangiye? Ibyo nagize byararangiye, ariko iyo ubajije abantu usanga ari bya bintu nyine mu Rwanda bakora byo kuvuga ngo ibi n'abaturage babishaka kandi nta muntu wabishatse. Ibyo bintu mu Rwanda ntabwo ari ibanga. Ibyo bintu birahari kuvuga ngo icyabaye cyose n'umuturage wagishatse. Mbese ubundi tubona muri iyo perimene tubona no kuvuga ngo barahindura mu iteko nshinga no kurihindura. Ntabwo ubundi byagombye gutwara gutesha abantu umutwe
cyangwa guteza impagarara mu bantu kubera ko ese ubundi ryo ryarakurikizwa uko ryari rihari. Niyo mpamvu rero n'ubu kuvuga ngo rirahinduka cyane ntirihinduka, njye icyo ndwana nacyo ni ukumva yuko bigomba guhinduka, bagatanga amafaranga y'ubusa kandi bashobora no kurihindura nta n'akamaro kibaye, nabyo bigatambuka kubera ko umuturage wo mu Rwanda afata ibimuguyeho, afata ibyabo wenye. Niko bimeze ubu, niko bimeze. Ariko gushyiraho iriya kamarampaka nyine iriya referendum ni bya bindi ngira ngo byo gutekinika wewe wagiye mu Rwanda wanye uko babikora, ni ukugira ngo bakomeze berekane bati murabona ko twaburije abaturage bakabyemeza. Ngira ngo ni muri yo cadre bashaka kubikora. Hanyuma se niba waratembere nko mu giturage, umuturage umubwiye uti referendum akubwira ngo iki, kuko hari kanuza kangira ngo ni BBC yagakoze hari abaturage bamwe bavuga bati ntitubizi. We hari umuturage mwaravuganye wenda ukamuvugisha nko kuri icyo kibazo, nubwo bamwe batinya kuvuga, ariko wenda hari wakongoreye akakubwira ibyerekeye ibyo tegeko nshinga? Ariko ubundi abaturage mu Rwanda ikintu nabonye, ikintu kibahangayikishije ni ukubona ikintu barya, ni ukubona amaramuko, ni ukubona bikeye, bakabona umwana agiye ku ishuri, bakabona nawe ibintu bya kuvuga ngo ibintu bya politike byaki. Umuturage wo mu Rwanda azi yuko niba bamuhamagaye mu nama agomba kujyayo, ko ariko bimeze, atagiyeyo byaba ibindi, agomba kwitabira porogaramu za leta zose uko zimeze. Nta kintu agomba kuvuga ngo aravuga ngo ikintu ntabwo kimubereye ntoge, ibyo ntacyo bivuga. Agomba gukurikira porogaramu zose uko zimeze, niko bimeze kugeza amagingo ye. Uvuze uti umuturage abashaka ikintu cyo kurya, kandi koko mu Rwanda bavuga ko hari inzara, ubutegetsi buvuga ko nta nzara ihari. Se wowe iyo ugiye mu giturage wanyu ni mu Ruhengeri usanga koko hari inzara? Ari ibyo kuvuga ngo baravuga ngo nta nzara ihari, ibyo kubivuga mu magambo no kubireba kuri terrain biratandukanye, kubera ko njyewe ngiye mu Rwanda inshuro zose ngiyeyo, hari uvuga ko mu Rwanda ntakigira y'abantu abantu burya ahantu umuntu yavukiye yabaye nta na rimwe ashobora kuhaba nk'abantu afiteyo ngo bishoboke. Ariko nkubwiye ko abantu bose wenda cyerekana mu Rwanda imico mu Rwanda yarahindutse, ariko abantu nasuye bose nta n'umwe wanzimaniye, kandi ubona yuko kuko ntabyo kuzimana bafite, urabibona. Ntabwo ruvona ngo babaye imfumfu ngo ntabwo, nuko ntabyo gutanga bakigira. Uterwa ko iyo nzara iterwa n'iki se? Mu Ruhengeri hariraga, bahingaga ibirayi, bahingaga amashu, bagahinga ibintu byose, hari ikigega cy'u Rwanda. Urakeka ko biterwa n'iki kugira ngo abantu batagira icyo ubutaka buracyahari? No kubera iki iyo nzara ituruka he? Inzara ikintu cya mbere nabonye kitera ubutaka bwo mu Rwanda burashaje. Ubu kugira ngo ubuhinge hagomba ifumbire. Ifumbire mu Rwanda barayigurisha ariko irahenda, kandi umuturage nta mafaranga afite. Biravuga mu Rwanda umuturage nta pouvoir d'achat afite. Ibyo bintu bigomba kumvikana. Usanga umufuka w'ifumbire uhenze kurusha umufuka w'ibirayi. Ukumva rero ntabwo umuturage aba yabuze amafaranga yo kura kwivuza cyangwa kugura ibyo kurya cyangwa kwishura umwana ishuri ngo abone aho kugura ifumbire. Imirima yo mu Rwanda icyo ni kimwe n'ukubera ko ubutaka bushaje. Ikindi ubundi urabona kera abantu benshi ifumbire yabo yabaga ari nk'imyanda y'amatungo, ugasanga iyo myanda y'amatungo ariyo bagiye basuka mu murima n'icyo. Ubu ngubu nabonye mu Rwanda kugira ngo umuntu ufite ihene ni ukugenda ahantu henshi pe, kubera ko ubu ngubu hari ikibazo mu Rwanda bazanye ibintu nk'iby'i Buraya, kuvuga ngo par exemple ngo nta muntu ugomba kongera kugira ihene mu nzu. Mbese ubu ngubu umuntu w'umuturage yaba adafite nawe n'inzu ye nayo idahagaze neza, akagira indi nzu y'ihene ku ruhande, umva bishoboka?
no ku buryo ntabwo ushobora gusanga umuntu bakuru umuntu abagiraga inkoko akagira ihene intama bibaho ngaho mu rugo ubu ngubu ntabwo ukibibona. Ibintu byose hari za gahunda bazana ari nziza ariko kubera ko bayizana bakayapurika nk'aho ari Burayi, ntabwo u Rwanda ntabwo ari Burayi. ariko abantu bose ngo bafite inka, abantu bose ngo bafite inka Kagame yabahaye. Izo nka bavuga ngo bose bafite, ndumva abavuga baba begizagera. Sinabonye abantu benshi batagira izo nka, narababonye benshi. Abazifite sebo usanga babyishimiye kuko bambwiye ko inka yabaye ikintu kimeze nk'umunyururu wa kabiri, urabyuka ukajya kuyahirira bwacya byagira saa sita ukagomba kuyihanagura, byagera ku mugoroba ukagomba kujya kuyuhira, ku buryo inka yabaye nayo yaziritse abantu n'ubuhake ku bundi. Nibyo nakubwiye nyine yuko bazana izo porogaramu nk'izo bafite ukuntu bazize, bamara bakayizana n'umuturage ntibanamusobanurire kugira nawe nibura byumve cyangwa atange nawe aviye. Ugasanga umuntu agomba guhingira, gufata niba yari afite umurima agahingira inka ye ubwatsi, kandi urabona ahantu hahiye heza ubwatsi buhagije inka, ntabwo waba ufite akarima ka hegitari imwe ngo nawe uhingira inka uhinge n'ibyo kuhari kurya, ntabwo bishoboka. Ibyo bintu bitera inzara nabyo, kubera ko iyo nka nibyo nigeze kubwira umuntu umwe mu Rwanda, amubwiye ngo iyo nka mwitanga amata, ngo amata ngo watunga ngo abantu. Ndababwira nti ubundi amata atunga, ashobora gutunga umuntu utarigeze ibiryo, umuntu wabayeho kuva yavuka atunzwe n'amata gusa, ayo mata yamutunga. Ariko umuntu wariye ibiryo ntabwo nyuma atungwa n'amata gusa ngo bishoboke. Ariko muri ibyo bituma inzara iza mu Rwanda. Habima we wagiyeyo, nanjye njya mbyandika rimwe na rimwe, nandika za article, ariko nkurikije ibyo mba nabonye bavuga ko biriya bintu bazanye byo guhinga igihingwa kimwe nabyo byatumye umuturage atagira akantu kamuramira. Nabyo birimo mu bindi, ariko ntabwo ari ikintu kimwe gusa, afite n'ibintu byinshi bazanye. None ugasanga bashaka kugira ngo ni nka ubona ari gahunda, kubera ko ntabwo baba yumvikana n'umuturage nawe ngo atangiye igitekerezo cye, kubera ko by'umuturage umaze imyaka wahinze ubuzima bwe bwose, bagomeze kumubaza nawe igitekerezo cye ku bintu bagiye kuzana. Naho kuzana ibintu ngo babikuye hanaha, ngo mu bihugu bini barabikora, bakabizana bakabikubita ku muntu ngo nawe nabikore, ibintu ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Reka dukomeze kuri izo ngamba za politiki. Ntabwo wambwiye neza, none se ibyo bintu byo kumva ko ingamba z'ubutegetsi buhari bushaka kugumaho kugera mu, cyane cyane perezida uriho ko ashaka kugumaho kugera mu 2035, iryo shyaka ryanyu hari icyo ryabitekerejeho? Twabitekerejeho, ni ukuvuga ko niba umuntu yiyemeje gufata itegeko nshinga akarihindura, kandi akarihindura mu buryo bw'inyungu ze, kugira ngo mu nyungu ze bwite, ko hariya itegeko nshinga bari kurihindura mu nyungu za Perezida Kagame, kubera ko yanze gukora nk'abandi ngo afate manda ya gatatu ku ngufu. N'ubundi nubwo ari ku ngufu, ariko yasizemo byo kuvuga ngo ni abaturage babishaka. Ubu ntibizabatangaze nka nyuma ya referendum anavuze ati, ashobora no kumva yavuze ngo we ngo yarebye ngo asanga ngo atagomba gufata indi manda ya gatatu, kubera ko, ariko nabwo abivuze gutyo nabwo yaba agiye ku yindi ntuza ko buriya afite imivuno myinshi cyane. Ashobora kuba agiye kuvuga ati nyuma yaho ndabyanga, nibamara abaturage bose barya akazi baje mu muhanda bugiye ko banshaka. Ibyo nabyo bishobora kugerwaho nabyo mu minsi iri imbere. Ibyo bintu se byo kuvuga ko ashobora kubyanga, hari umuntu wigeze mu Rwanda wumva bihwihwisa? No kuri za Facebook byigeze gutambuka, amaze iminsi by'ibitambutse, ariko nabyo ndi kubwira ko ni ikintu burya mu Rwanda ibintu byose birashoboka mu Rwanda, kubera ko umuturage mu Rwanda bamukoresha ibyo bashaka kugeza ubu. Twebwe rero tukavuga tuti muri PPR Mena, tukavuga tuti ibyo bintu
zo kuvuga ngo umuntu wese uwo muco wo kuvuga ngo iteko nshinga rigomba guhindura uko nde mbishaka. Mu ibaruwa twanditse twasabye Perezida Kagame yuko yigeze kuvuga muri disikuru yuko ngo azaha abanyarwanda, ngo mbere yo kuva ku butegetsi ngo azaha u Rwanda n'abanyarwanda kado. Ubundi twe kado twashakaga nuko agenda adasize umwiryane mu Rwanda, adasize yubitse u Rwanda. Niyo kado twategeka ko ashobora guha igihugu. None tukavuga tuti ubundi l'opposition, abantu bitwa ngo bari opposition, kuvugira hanze gusa ntabwo bihagije. Niyo twe twigeze kwandika tuvuga yuko muri ibi by'impuzamashyaka abantu bakora, ko twebwe impuzamashyaka twakwinjiramo ari impuzamashyaka ivuze yuko amashyaka yose ari hanze yitoramo umuntu umwe cyangwa babiri bagakora komite igomba kuja gukorera mu Rwanda hamwe n'abandi banyarwanda. Kubera ko kuvugira hanze ntabwo umuntu uri mu Rwanda uziritse natabona ingufu z'abantu bo hanze ngo bakorane bari hamwe bari kumureba, ibintu bizatwara igihe kirekire. Naho ubundi twebwe muri PPR turavuga tuti biriya bintu ntabwo tubyemera byo gufata itegeko ukariduruvaye uko ushaka, ukarishira ibyo ushaka ku nyungu zawe bwite. Tukavuga tuti ibyo bintu tuzafatanya n'abantu bose bashobora kubirwanya, tubirwanye kubera ko ntabwo igihugu ari umurima w'umuntu cyangwa umurima w'ishaka rimwe, ntabwo igihugu ari umurage w'umuntu umwe cyangwa igihugu ni cy'abanyarwanda bose bagomba kubanamo mu bworoherane nk'uko tubyigisha abanyarwanda turi kubona bose. Icyakora ndagushimiye kubona mwaremeyemeje kujya mu Rwanda, ariko se nk'iyo ujanishije usanga ishyaka PPR Imena rifite amahirwe angana iki kugira ngo ryandikwe mu Rwanda ryemerwe rikore? Arega ubundi ntabwo twebwe twumva tugomba kwandikwa nka PPR Imena. Twebwe ubundi ikintu turwanirira nuko bafungura espace politique pour amashyaka yose ashaka kwiyandikisha yose. Naho twebwe ntaho turwanira ngo batwandike nkatwe PPR Imena gusa. Dushaka ko u Rwanda ruba igihugu nk'ukura uramudamu umunyamerika yavuze yuko u Rwanda ruvuga ko ari intangarugero mu bintu byinshi, nirube n'intangarugero muri demokarasi. Kandi demokarasi iyo havuyemo akantu kamwe, hari ini pièce ivamo yitwa liberté, ubwisanzure. Iyo demokarasi ntibikiri demokarasi. Uri mu Rwanda nta bwisanzure buhari. Twebwe rero ntaho turwanira ngo tugende batwandike nka PPR Imena, ntaco bizatumarira, nta kintu bizatumarira. Baramutse batwanditse badafunguye espace politique, twagenda tukamera nk'andi mashyaka yose. Hari usanga ishaka ryitwa n'irindi shaka riri kwamamaza FPR, natwe uri kutwanyira tukamera. Urundi banamuka bafunguye espace politique yabibaye liberté d'opinion pour tout le monde, icyo gihe niho twakumva yuko twakoze akazi. Naho kugira ngo batwandike twenyine andi mashyaka bamwe bafunzwe abandi bagize ntacu twatugezeho. Ni ingamba nziza, ariko se mugeze mu Rwanda icyo gitekerezo cyiza cyo kuvuga muti mufungure urubuga rw'amashyaka abantu bakore politike, muragiye imyaka 2 irashize, imyaka 3 irashize, urubuga rwa politiki ntibarufunguye. Ingamba mufite icyo mu gifaransa umuntu yakwita plan B, biramutse bitabakundiye urwo rubuga batarufunguye muzagira mute? Muteganya gukora iki? Ubundi muzagaruka muzagira mute? Ubundi iyo wiyemeje ikintu, je nabaye umuskuti, ruskuti no ferie na moitié. Donc no kuvuga yuko ikintu twiyemeje tugomba kuzagenda kugera obu ni hehe, no kugera kugeza igihe mu Rwanda bafungure espace politique, bamara tukicara tugakora politique, ya politique itariyo kuri baturi gusebanya, ya politique itariyo gutukana, ya politique yo kuzamura igihugu. Ko politiki ubundi hari abantu batekereza kuba kumwopoza kwa rukwiri kugendana ishoka cyangwa ntuza kumwopoza. Hano ibihugu turimo birimo abawopoza, ntabwo kuba opoza bivuga gusenya igihugu, kandi ntabwo na leta y'u Rwanda imenye yuko kuba umwopoza atari umwanzi w'igihugu, kandi ntabwo leta y'u Rwanda ibihugu ngubu
hari igomba kuvuga ngo uyu igomba kudezinya abanzi b'igihugu naba ntabwo abanzi b'igihugu ari abari hanze, hari n'abanzi b'igihugu bari mu Rwanda mu gihugu hagati. Abantu bagomba kwinjirwamo n'uyu muco w'ubworoherane, kumenya yuko nta muntu ugomba kubwira ngo kora nk'ibyanje. Iyo ntabwo ari demokarasi, kwempoza umuntu ugomba gukora nk'ibyawe ntabwo ari demokarasi. Habima, mfite ikindi kibazo cy'amatsiko. Ubwo wagiye mu Rwanda ndagira ngo uyamara, ariko wenda n'abumva radiyo y'inkingi nabo hari abafite amatsiko nk'ayanjye. Ikibazo ngira ni ikibazo cy'amashuri nanone. Mu Rwanda ubwira umuntu wese ukumva ngo ndiga, undi ati niga muri university, undi ati niga ku mugoroba. Yewe hari n'abava icyangugu bakaza nko kwiga i Kigali. Buri muntu mu Rwanda yiga muri university mu Ruhengeri ngira ngo hari ebyiri, Kibungo hari university cyangwa hari university, ahantu hose mu Rwanda hari university. Amashuri mu Rwanda yifasha ate ko abantu bake nabonye hano bavuye mu Rwanda bize mu Rwanda ko mbona ntacyo bazi, cyangwa ibyo bazi ko hari bike? Amashuri yo mu Rwanda wabonye ameze ate? Iyo uganiriye n'abanyeshuri cyangwa ukareba ko wagiye aho hantu warabirebye, umuntu akubajije ati amashuri mu Rwanda wadusobanuriraho iki kuri ibyo bintu? Aho turabona amashuri yo mu Rwanda, icyambere umuntu agomba kumenya ni uko amashuri yo mu Rwanda yabaye business nk'izindi zose. Niyo mpamvu nibyo uvuzeho ko urebye amashuri superieur usanga nko muri ahantu hari amashuri yegeranye nk'atatu ane, byo zabaye nkibuga yari Buganda hari amashuri menshi, naho hari amashuri menshi, ku buryo no mu Rwanda hari amashuri menshi pe, yaba superieur, secondaire na za primaire ziri henshi. Ntabwo umuntu yavuga ngo ni kugira amashuri menshi ni ikintu kibi, kubera ko nibura ntabwo abantu bakirukanka ku bandi ngo batanze imyanya ngo bayihaye abana b'abategetsi gusa n'ibiki byose. Ubu ngubu ikintu gikora, umuntu utabonye buruse ya leta agomba kwirwariza ku buryo bwite, mbe kuvuga ngo wabuze ishuri. Nta muntu kivuga ngo yabuze ishuri, avuga ko yabuze amafaranga. Niba icyo kintu cyavuyeho cyo kumva yuko hari abantu biga abandi ntibige kandi bafite ubwenge, ariko n'ubu ngubu hari abantu batiga kubera ko batabuze ubwenge, babuze ayo mafaranga. Amashuri yo vurema kandi ibintu bizabaye business rero, ni ukuvuga haba harimo kenshi harimo n'abamerisoneri. Ibintu bizabaye business, wifata nk'ari business ko usanga hari nk'abarimu bamaze igihe badahembwa, abandi bakavuga ngo bagomba guhembwa n'ababyeyi, abandi umwarimu idahembwa ntabwo yakwigisha nk'uko bigomba, aho ugasanga ahembwa serumu, donko amafaranga vurema atatunga umuntu ukora. Icyo gihe urumva rero ntabwo ikindi ntabwo igituma nivuye abanyeshuri yagiye hasi. Afite mu Rwanda hari amashuri akomeye afite na nivo, mbere kubera ko ari y'amashuri kugira ngo urijemo ugomba kuba ufite moye wifite, ntabwo ari ishuri rya buri ya monsieur tout le monde. Me amashuri menshi nk'ayo ngayo bavuga ngo ugomba kwigamo wishyuye, ni nk'abantu bari kwikora business bakaza bagatanga enseignement itari kuri nivo, me kubera ko umuntu agomba kwiga yumva yuko nta kindi kintu kizamugeza kuri marché du travail uretse diplôme. Ahubwo tukavuga muri PPMR umunsi tuzagera mu gihugu nta muntu uzongera kubona akazi kubera diplôme izazira guhesha accès ku kizamini cya selection kugira ngo ubone akazi. Akindi naho ibyo uvuze rwose amashuri mu Rwanda arahari menshi, ariko na menshi nayo nta nivagira. Kubera iyo business nyine, ubwo ni ukuvuga ko amugani apfa gufata amafaranga wenda ntagire n'abarimu bahagije. None ariko na leta nayo ifite hari, kuko nkuko nakubwiye nanjye njya mfata amakuru menshi, umwarimu ahembwa hafi nk'amayero 30 ya hano. Amayero 30 ya hano rero bambwiye ko adashobora no gukodesha inzu yo kubamo rwose. Ibyo ngibyo ngira ngo nabyo urabibonye, abarimu ngo barakeneye. Abarimu bahembwa nabi pe, ngo bafite inkweto zacitse, amapantaro yacitse. Naravuze n'umwarimu mu Rwanda yararenganye cyane. Ariko mfite n'akandi kabazo. Ubwo tuvuye mu kibazo cy'uburezi, abaturage bo wabambwiye inzara, ibintu byo gutura heza. Nzi ko higeze kuba ikibazo cyo gusenya amazu y'abaturage. Batangiye mbere bavuga ngo bagiye kubakira imidugudu, barangije bati imidugudu icyo gihe ngira ngo
n'ibigo mpuzamahanga byasakuje biti abo bantu murabarenganya, bageze aho baravuga bati tugiye ku bye bye nyakatsi. Iyo porogaramu urayibuka nk'uko wabivuze, bafite za porogaramu bahora bakora. Bye bye nyakatsi nayo irazira basenyera abaturage batagira aho baba. Muri Kigali hari za quartier basenye zose batigeze bubaka. Ubwo wenda urambwira niba warabibonye. Ntuza mu Ruhengeri, mu makuru twahoze tuvuga kuri radio Inkingi, twabonye ko hari ahantu bakoze umuhanda bagasenyera abantu, kandi n'uwo muhanda ntiwigera ukora, bakawugeza hagati bakawureka. Mbese ibyo bintu mu Rwanda warabibonye? Hari uwo umwabiganiriye wumvise abaturage nkaho ngaho mu Ruhengeri, wenda hari umuntu uvuga ati ibi bintu biratuyobeye? Ibijanye n'imiturire byo mu Rwanda, usanga izo za nyakatsi koko inyinshi barazishenye, ariko ntabwo ubundi bizovugaho ni imidugudu, ni abantu bagiye barazana ngo bature ku muhanda. Ibyo ndumva barabikoze ari question ya security. Nibyo ntekereza no kugira ngo abantu babone hafi y'umuhanda kwa. Wenda umuntu yashiraho yuko hafi y'umuhanda hari amashanyarazi n'amazi facile, mais babikoze surtout pour la sécurité. Noneho usanga ari ibintu uvuze yuko nk'Kigali bimura abantu, kuko hari ibintu bazanye mu Rwanda bakavuga ngo bafasha ahantu bakora ko bagiye guhashira ikintu cy'inyungu rusange. Barangiza bamara kuhafata bagasenya, bamara gusenya icyo kintu ntibakihashire, aho ugasanga basize nka promoteur immobilier. Promoteur yubatse amazu ahenda, amazu bakagurisha abantu bifashije gusa bifite kwa. Noneho abantu babwiye ngo bazabaha ingurane, bakabaha umuntu bakamukura ahantu yaratuye i Kigali bakamujyana ahantu wenda muri peyizana cyangwa ahantu mu giturage bakamuha. Hari abo bahaba nabo bata. Ngo example naguha ni urugero rw'iwacu ahantu twavukiye, twari dufite umurima munini ufite nka hegitari 2-3. Inzu y'iwacu baraza barayisenya. Inzu twese twatuyemo abana b'iwacu bose barayisenya. Bamaze kuyisenya, isambu barifata ngo bagiye kwashira ngo ibintu by'inyungu rusange, bahubaka isoko rya kijambere. Isoko rihari narigezemo, ariko kubera ko hari hanini, hari n'ahasabutse ntabwo bose bahubatse isoko. Ahandi bahubaka ngo inzu yizaziri yo kwigisha imyuga, ahandi ngo bazashanga amaparikingi, bose baraharangije. Noneho ahantu hari isoko mbere hari hegereye nyinaho ngaho iwacu, bakasemwe ibibanza bifite metero 10 kuri 20. Ikibanza kimwe kizo metero 1 kuri 20 bakigurisha amafaranga aruta endamute batanze kuri iyo sambu yacu batwaye. Sambu ya hegitari 2-3. Kandi biregeranye. Ntabwo twasabye ngo baduhe ingurane, hariyo bigeze baduhase. Ubu ngubu nkubwiye yuko magingo ya nkubwira, ndamutse nshaka kubaka inzu iwacu ku Byangabo, ngomba gushaka runagura ndamutse maboye. Umva yavukiye akaba adashobora kuba yatekereza ko azashobora kuzongera kuhatura. Haga dufite ibibazo byinshi nuko abantu babikina mu medo, dufite ibibazo bikomeye. Kandi hari izindi nyinshi, iyo mvuze ni yanje, hari izindi nyinshi. Mbo reka ntuza, hari ikindi kibazo nari nabonye. Ntuza i Bugande numvise mufiteyo abantu benshi, ese nukubera ko nukubera iki mufite abantu benshi mu Bugande kurusha ahandi hose? Amfete dufite abantu benshi, urabona buriya uretse mu Rwanda, burya abandi banyarwanda benshi bari Buganda.
ku Bugande hari abanyarwanda benshi pe. Nigeze gutembera ngenda mu makaritiye rwose Buganda, hari abanyarwanda benshi, kandi n'ubu ngubu hari ubona hari uruja n'uruza nyine buri gihe baba bagenderana, kandi ugasanga na ntuza na ubundi dufite imigambi y'uko uyu mwaka quartier general yacu twayimuriye i Buganda, anatanda yuko twinjira mu Rwanda. ku buryo i Buganda ubu niho dukorera cyane. Twize kwakorera na Emini Congress twayokoze yararishyuye cyane. Twavuga tuti niba umuyobozi wacu yideplace kugira ngo tuvuge ngo turadeplace ko ntibishobora kudeplace abantu mu Afrika tukorana mu Burayi, turi deplace nibura inama ibereye Buganda, abantu mu Rwanda bashoboye badafite ubwo bashobora kuza nabo mu Buganda bakaza. Nibyo bituma tugira ntuza, kuko twebwe ngo twabivuze vraiment dushaka kugira ngo dukore mu Rwanda pana hanze. I Buganda se babemera gukora inama nta kibazo? I Buganda rega yusabye igihe twasaba inama hose baratwemye baduhuza nta kibazo rwose. Nuko umuntu atinya pasiko urabona abanyarwanda baravuga ngo ni Buganda muri mu Rwanda, ariko twe tubona i Buganda ni ikindi gihugu. Ntabwo u Rwanda ruzakontorora ibihugu byose ngo mu karere ngo u Rwanda ngo ruzabikontorora. Ugiye tubahaye n'ingufu nabo badafite. Ntabwo u Rwanda ruzakontorora Buganda ngo kontorore Burundi, kontorore muri Kongo, kontorore icyo gihe hano bazakontorora nabo. Ariko babivuga bakurikije nyine experience, donc babona ko umuntu bamuteruye Buganda bakamutwara, kandi kuko hari abanyarwanda burya benshi bagiye baterura no muri za kanzi impunzi Buganda, hari abo bagiye bajyana nuko nyine babuze kirengera, naho ubundi hari abantu benshi bashimuse barabajyana. Niyo mpamvu nidukomeza gukora ukuntu dukora nka opposition, twirwa tudafata ntuza gahunda ngo dufate umurongo tumenye ikibazo tugira priorite, tugakomeza kurirwa turi kuvuga ngo kanaka umwanzi wo muri ndishaka niwe umwanzi kurusha uwo bahanganye muri ntuza, bazaterura n'abandi baterure n'abandi. Kubera ko burya hari ibintu bita politiki yo kudiviza. Bari abantu bo mu Rwanda barayizi cyane, binjira muri opposition bakatangira ngo kanaka ni umwanzi, kanaka afite uburozi, kanaka ibyo byose bakagenda byatugera mugasanga nibyo tugenda kugira ngo tumenye gahunda buri wese afite, wese amenye gahunda ye, agatangira kumva ko ikibazo kibaye umuntu bari kumwe muri opposition ari ubaye ikibazo, nidukomeza gucyo n'abandi benshi bazabaterura. Ni nkabyo abantu bibaza bavuga ati ariko Habimana ko agenda mu Rwanda umusubiza akagaruka kinjira akagaruka ni gusa abantu nabyo barabyibaza, sinzi icyo bababwira. Njyewe ikintu nababwira nuko ntabwo njyewe Habimana nshobora kugendera ku magambo y'abantu, umuntu uterura akavuga ngo Habimana ntagomba kuja mu Rwanda kubera ko ngo ari muri Nzirorera. Ariko nawe warabyumvise abantu basubiza yuko Nzirorera kugeza ubu nta kintu mu reproche nka mwene nyina. Nzirorera yakoze politike mu Rwanda, yakoreye u Rwanda rwagombye kumushimira. Nzirorera yabaye Arusha imyaka 14, ntibigeze bamukondana, yitavye Imana batamukondanye. Kugeza ubu rero nanje niba hari abantu bagiye cyo mu reproche, abo bantu birabareba me le tribunal ya Arusha kugeza ubu nta kintu yigeze imureproche. Et pour moi il est innocent. Nzapfa mvuga ko ari innocent. Abirwa ruspekira mu bindi rero ngo Habimana ngo yatarayije mwene nyina. Nzirorera na Habimana ni Habimana, na abantu babiri bafite ababyeyi bamwe, n'abantu babiri batandukanye, kandi ngiye kugeza magingo aya hakiri mu reproche na kimwe. Niyo wanshira pistole mu gahanga nakubwira ko nta kintu mu reproche na kimwe. Ariko ibyo ntabwo wumvise ko ndabyibuka mu nama ya ndi umunyarwanda yabereye hari i Buruseli, ngira ngo ni mu mwaka wa 2013 harya, aho wabajije ikibazo
hari umuntu wa FPR wavuze ngo ariko ngo Habimana uriya murabona ngo ibintu avuga ngo buriya ngo mwari muzi ko ari muri umuntu wanzirorera urumva ko atari twe ababivuga rero ni benshi ntabwo urumva ko nawe no kugira ngo abantu bose mbabwire yuko umuntu wumva yuko kuba ntashobora kuja mu Rwanda kubera ko mukuru wanje ari nzirorera uwo muntu niba hari n'ibyo yagiye kuvuga kuri nzirorera uwo muntu aribesha cyane ntabwo ndi umwana wo kugira ngo umuntu ngo arankanga ngo umuntu uraje nakubera kanaka ugomba kugenda nkareba niyo risk nkayifata nkuko nakubwiye niyo hari danger haba hari risk na opportunity niyo mpamvu ngiye kuja mu Rwanda nkagaruka ntabwo ari gitangaza kubera ko muzagira icyandega cyose je suis prêt à me défendre voilà. Urakoze kereka niba hari icyo wenda ntaba ntakubajije ukaba wabwira abatwumva ibyo wenda ntaba nibagiye kukubaza wenda ikintu narangirizaho mbwira abantu batwumva nuko rwose cyane cyane abantu bari muri opposition kubabwira yuko bagomba kuza basubira inyuma bakibuka ijambo Habyarimana yavugaga buri gihe ati ntimuzagwe mu mutego w'umwanzi kandi niba abantu batarabonye amasomo kuva muri 90 kugeza aya magingo nibaza niba abo bantu batigeze babona amasomo yuko hari igihe bazigera babona isomo na rimwe abanyarwanda aho bari hose bagomba kumenya yuko u Rwanda rwaguye mu kaga ko ruri mu kaga ko nta kizadukura mu kaga uretse kuvugisha ukuri tukicarana hamwe nk'abanyarwanda tukavugisha ukuri mu bworoherane wala murakoze urakoze Habimana donc ubwo abumvaga radio inkingi mbibutse ko twari kumwe na Bonaventure Habimana akaba president wa PPR Imena ishyaka ryitegurana ryo kuzajya mu Rwanda murakoze rero muramuke naho ubutaha